turabasuhuje bakunzi ba radio ikamba, tubifurije ibihe byiza. Ambasade ibizamite, ambasade ibizamo ko liste ntiyabihakana, ariko n'abanyabi mu bubiligi bose barabizi. Liste ni umuntu wa ambasade, twabwiye ko yayoboraga FPR, tubabwira yuko Ernest muri ibibazo byose niwe wazengukaga mu manama ya ambasade buri munsi ajya mu nama za ambasade. Premier conseil amuhamagaye ambasade reka sinakubwira, bakajya gupanga uburyo ibi bintu bizakorwa. Komite none araje retere yishyizeho yagombye ahubwo kwitandukanya na FPR hakiri kare, kuko ibyo bagenzi babo bahuye nabyo nawe azahura nabyo mu gihe yabakomeje gukorana na gatsiko kari hariya muri ambasade gasabota itsinda ry'abanyarwanda baba bashaka kwishyira hamwe. Reka twibutse abantu uko gushyingura mukuru wa Sagaga byagenze. Padiri Rutsindi Ntwarane kusetse Marija asetse ndabyibutse hariya ndahabona ibyumba hariya niho twabaga. Aha, katedrali neza Padiri mukuru wa paruwasi. Padiri mukuru wa paruwasi nta misa asomewe ntigeze yinjira mu kiliziya. Bamuteye amazi mu modoka. Umugisha bateye imodoka umugisha. Imodoka igenda nako benda kubagonga. Nabwo benda kubagonga. Ntawigeze yinjiramo. Reba Marcel gutera imigisha ahagaze. Habe kumugeza mu kiliziya. Turaje tubabwire rero amakuru y'urupfu rw'uyu mupadiri umuvandimwe wa Ernest Sagaga. Nubwo Sagaga yihakwana n'inkotanyi ariko ntiyibeshye ko zimukunda. Ibi rero nibyo tubita tubwira abantu by'amakuru ya nyayo, pana kujya batujijisha baducisha hirya no hino badukubita ikorosi ngo FPR ngo umuryango w'abanyarwanda wica abantu ukabarangiza umuryango nyabaki. Dore ni ukuzenguruka bisi inyuma y'imodoka ntiwagira ngo ni umubembe ababembe. Ariko se iyo umuntu yapfuye koko yanduza na korona, uburyo umufungirana mu modoka babikira ni ukuri kw'Imana. Ese ibintu bakora ntibabona ko ari ridicule? Ya modoka arimo bamuhambye mu ya modoka cyangwa ariko tarisisi rwose nta birebye wabona ko iriya modoka nayo ari bujyane nayo batari kugaruka. Tarisisi ntabwo uzi ukuntu uyu mupadiri yahuye n'uruva gusenya. Uretse nze mbereke gatoya uko bamuhambye. Wowe urimo kubibaza uti se bamuhambye mu modoka ntabwo yayivuyemo, bamuhambye nka ba bantu kwa kundi bahamba. Sinabona ukuntu mbivuga. Nibwo bwa mbere mu Rwanda nari mbonye abantu bambaye ibintu nk'ibyo bari bambaye bamushyingura. Ni ibintu biteye ubwoba kubyibaza. Voila, dore ngaho ngo urabona ukuntu bambaye. Nta muntu n'uyu. Mbese nibyo bya bindi bakubwira ngo iyo iriya leta yakwanze, iyo yakwanze nta nubwo wahinga urusenda ngo ruzere. Ndabona ni ukugushyingura nk'utagira uwawe kwa nk'utagira uwawe ngo kuko bamuzanye mu modoka haza abantu bambaye ibintu bimeze nk'aho uriya muntu yahuye na redeshen creyeri za zindi umuntu akoraho zigahita zimwica, bamumanura kuriya nta muntu n'umwe uhari, nta wuteraho uturabo, nta wushyiramo agataka, ntaki. Abantu dore bari babaheje bari abantu bamushyinguye se ko ndeba bari gusa nk'abadayimoni bari baje kumutwaraho.
mbese sibyo nkubwira ngo uburyo bamushyinguye ni ibintu bibabaje biteye agahinda. Uyu mupadiri rero yapfuye ati yapfuye ate byagenze bite ibyo ngibyo ibyo nibyo tugiye kureba mu kanya kugira ngo abantu batajya bagira ngo nta makuru tuba dufite. Kandi Ernesto nawe murabizi ariho arigura waka arimo arigura ariko yakwigura yagira amenye ko kuri FPR ntakwigura kuhaba rwose nakwigura kuhaba ni abashinyaguzi bakomeye ariko rero bashinyagura bagira natwe tubaha uruhare rwacu. Kuva kera abanyarwanda bararebereye yewe biza tubireba uriya Ernest na bazavuga ngo impoza amarira yarayibonye kuko bamuha uriya mwanya nkuko umushiki wabo yabivuze. Yes. Mbo umva rero ukuntu batubwiye bati kuri Perezida Sagaga uyu yari chairman wa FPR mu Bwongereza ariko Sagaga na FPR ishyamba ntirikiri ryero azakorana na FPR gute? Sagaga wabajwe n'urupfu rwa mukuru we Padiri Rutsindintwarane. Sagaga yavuze ko reka ndebe ibyo yavuze mbisimbuke kuko ababimbwiye nta majwi ya Sagaga bampaye. Yego. Okay. Voilà. Icyo nshaka kuvuga urupfu rwa Rutsindintwarane uko byagenze abantu ko babitura konse reka mbivuge ntavuga ngo ni Sagaga wabivuze uwabimbwiye ntabwo yampaye amajwi nta confirmation mbifitiye. Icyo njyewe rero mvuga ibyo abantu banda konse uko byagenze uriya mupadiri hari umusenyeri musenyeri wa hariya ibyumba wagombaga kujya kwivuza hanze yagombaga kujya kwivuza hanze leta ya FPR imubuza kujya kwivuza ndetse inafatira pasiporo ze. Hanyuma rero bari bamuherekeje harimo abapadiri babiri b'abatutsi harimo uyu Rutsindintwarane. Hanyuma rero abo bapadiri babiri musenyeri ageze ku kibuga cy'indege musenyeri mbere yuko ajya muri tendaza kwibuka izina rye naryo bamwita Serviriane nzakamwita aha rakoze cyane Marija ye ucanye ku maso. Noneho rero musenyeri byagenze bite musenyeri afate yitegure nyine afate itike byose ajye ku kibuga cy'indege avuge bamuhe abamuherekeza ariko agomba kuba yaramaranye iminsi na konferi na FPR kuko yari muri ba bantu bagiye kwa Karidintore muri ordinasiyo. Noneho agomba kuba ari mu bahari abantu yabwiye ati ubwo bavuga ngo Karidintore bavuga ngo intore zirusha intambwe yari ihari ntayo nabonye umusaza mukuru yiganirira n'aba noneho zamaniye kuzitangira kumugenda iruhande zimwe ngo bakajya bamubaza bati se muze kuko buriya ntabwo wigeze ubona umukuru w'igihugu ati mwabana mwe mwivugisha amangambure ko ntawe nabonye nari mpari ariko ntawe nabonye umusaza noneho ubwo biba abari bamuri iruhande bari babizi noneho ajya kugenda bamuhaye bahanye konsinya avuga ati uririre indege ukabona ugiye kuri indege uduhe sinye udutelefone tubwire kugiye. Abandi baragenda bahagarara ku kibuga barahagarara bategereza ku musaza bahasinye shwi baraheba. Kera kabaye bagiye kubona umusaza aragarutse kandi indege yamaze no guhaguruka yagiye ati se bite ati nimureke tujya ati hoshi nimureke tujya n'ibimbayeho ntabwo bite se bigenze ati tujye ati na pasiporo yanjye se murambwira ngo bigeze titi na pasiporo sindayifite. Uyu Rutsindintwarane rero kubera ko n'ubundi ni umuntu wa FPR yari umuntu wa FPR ukomeye aza abaza ati byagenze bite
si bambujije kugenda ati se barinda bakubuza kugenda indwara none wari urwaye irakize ati bwahora n'ikigo na passport bayitwara ubwo kandi ko bivuga gutyo bitotomba urabizi ko ikigo cy'indege abari za maneko zambaye civile zirimo zizengurutsa nazo zibarishwa utuntu tudafite hepfo no haruguru kumbi zirimo zirabyumva byose kindi ntwara najya gushwa ajya kubura tise uyu musaza nibiki nibiki hari yagiye kwivuza indwara rororororo idema nyine urazizi uko zikora umusaza ziba ziramwihorera arangije ibyateye kabiri abaya baba baramwishe ngo covid niyo yamwishe barabapadiri babiri umuntu abimbye ambwira ati barabapadiri babiri bose bapfuye ikurikirane bavuga ko bishwe na covid ibyo byose kiriza gaturika irabiboneka byihorera igaceceka ntijye bivuga abavandimwe babo barabibona bakabyihorera baba Ernest bakicecekera mu bejuza mvuga ngo ni ukubeshya ngo ni ibihuha nta kibazo ariko kwashyinguwe byonyine mu bwabyo byagutera n'isoni no kuza kubwira abantu b'abagabo ko korera FPL yakoze biriya bintu bimeze kuri ubu se nta yandi mashyingura abaho muri iki ko tutabona bashyingura abantu bakuriya bashyinguye uriya mu padiri twabonye ishyingurwa ry'abandi bapadiri ishyingurwa rya Jipuri uriya muhanzi tubona uriya wari padiri nanone uburyo ashyinguwe abo bose bagiye bashyingurwa mu cyubahiro koko padiri mukuru ashyingurwe nka sinabona ukuntu nabivuga rwose ijambo ni ryawe Marie Jeanne mu Bubiligi hafi iwanyu mu Bufaransa urabona ko ntibirarangira turacyahanganye n'abo mu Bubiligi wagira ikintu bivugaho hanyuma tukaza duha ijambo n'abandi ubundi tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu kuko ibi bintu byo mu Bubiligi jyewe ndabireba ko n'ubundi bikiri muri rwa rugamba twatangiye nge nawe na Mwimayire turi hano twerekana muri tubavumbure uburyo FPL yifatiye ibuka jambo ni ryawe urakoze Jean Paul wese hariya ngo ndavuga iki buriya ibya ibuka nyine nibuka nta ni igikoresho cya FPL nta nicyo bizamarira abo bacikacumu abita bacikacumu nubwo mbona ikorwamo n'aba no mu by'ukuri n'abatari bari mu Rwanda abataracitseho ubwo rero iriya n'imiryango yose FPL yashyizeho kugira ngo yibonere indonke none se ko wumva n'imisanzu bayifata bakayijyana i Kigali uragira ngo bigende bite nta kindi mbese nitwa business twabo yabapfuye nabyo byari business kugira ngo bagere ku butegetsi kimenyimenyi nuko mubona abacuruza amagufa nk'uko uriya muvandimwe yabivuze uriya mwana yitwa nde harye idamange namanje baracuruza amagufa y'abacu baracuruza amagufa yabo abari basanzwe mu gihugu niyo mpamvu ntacyo bibabwiye bo ikingenzi nuko ifaranga ryinjira bariya ntabwo ari abantu rwose nta nicyo dupfanere ga Jeho nkunda kwivugira ko maze iminsi ntekereza kuri bariya abantu bavuye hanze ukuntu baje bakitwara uzi ko bariya abantu bitwara nk'abanomade nta tashe bafite ku gihugu nta tashe bafite ku banyarwanda basanzwe ni ukuri ibintu bakora ntago ari iby'abantu uvuga ngo bazaba mu gihugu simbizi nshobora kwenda mbireba nabi ariko ngiye nkurikije uko bitwayira nuko bitwaye kuva bagera mu gihugu ni abanomade abanomade rero baraza bakagera ahantu bakabaho igihe runaka barangiza bakongera bakigendera bariya rwose ntimugire ikindi mubategaho ahubwo ikibazo nabo bose abo ngo basagaga bari mu Rwanda bariya ba Brigitte biruka inyuma y'ibyabacitse cyangwa ibibasiga bakaba ibikoresho kandi ejo bundi azabica rwose FPL nta se ingero ko ari nyinshi wababwira iki nta kintu wababwira gusa ikiburiye ngo mwisiza ntikizabonekera mu isakara ibuka nyine zakomeza ibuka ibigikoresho cya FPL paka barungutse bose cyangwa bakarundukana nayo ndumva nta kiri nabivugaho gusa nibacane ku maso niba bakunda ubuzima bwabo nibasovu ubuzima bwabo kuko gukorana na shitani nyine
ibya shitani nyine birangira ibya shitani bazarangirana na shitani nyine hari kindi se ndumva nta kindi nababwira rwose birababaje ariko kubona igihe kigeze ahangaha koko abantu nta kindi kibashishikaje hariya ngo yavuze ngo ibuka niyo bapfuye ese utageze icyamarira abazima azakimarira abapfuye ariko inkotanyi mana we umva mumbabarire ko bavuga birangora nsigaye nibaza niba ari abantu cyangwa simbizi gusa biteye ubwoba murakoze ntabwo nabitindaho cyane murakoze cyane nyiramatwi yumve na nyiramaso yirebere ubundi buri wese akoresha umutima nama we n'inyurabwenge naho ubundi ibya FPR vraiment abanyarwanda bari bakwiye gushyira akadomo pe tukareka kurebera urakoze cyane uya twandikira ari mu Bubiligi ati izi ntora mu guramarigi z'aba heza nguni bo muri buka Belgique ati iki icyo nababwira nuko bakomeza gutiza umurindi RPF yamariye ku icumu abanyarwanda tumugamba RPF n'ukwica cyangwa kugira imbata bari batuye mu Rwanda bose mbere ya genocide baba abahutu baba abatutsi ataba aba basagaga utinyuka kuvuga kuri BBC ko ibuka nta bibazo ifite ati kukibuka iri mu nkiko ntabwo abona ko ibuka igiye mu nkiko inshuro ebyiri hanyuma ngo nta bibazo bihari muri ibuka aravuga ngo ibuka yagerageje gufasha abarokotse yabafashije iki bande bazabeshye ibindi ngo nta micungire mibi iri muri bo kuki yajyanywe mu nkiko kubera kutagaragaza uko bakoresheje amafaranga bahawe n'Ububiligi ubuse Sagaga aragira ngo bazamurebere izuba cyangwa agira ngo aracyara umutoni si igikoresho cya RPF kugira ngo igere ku byo ishaka kugeraho uwo nguwo n'uwatwandikiye mwemayire ijambo ni ryawe mu Bubiligi twakandagije y'ikirenge nanone ijambo ni ryawe mu Bubiligi urajyayo uzanasubirayo uzaguma ntabwo ukizivumbura se ko ariho mu kiguri nyine uzajya uhora wagiye mu Bubiligi yani tewe buriya hari ibintu byamaze kundenga iyo bigeze bigarutse ku bantu bitwa bako bacitse ku icumu mburi icyo mvuga sigaye mburi icyo mbabivugaho kuko ni ibintu bigoye kuvuga ngo noneho ariko babyeruye niba beruye bakavuga ko ari ibuka y'abapfuye bari bakwiriye rwose kugenda ahantu hose uretse no kuvuga ngo nibuka Belgique amanuke ni Kigali berurira abanyarwanda bababwiza ukuri ko ibiriya biryango ari iby'abapfuye kuko abahari bo ntacyo bibamariye rwose njyewe nabunga umukono nabyishimira cyane kurusha ko nabyishimira beruye bakabwiza abantu kuri ko byose ari iby'abapfuye ko nta abariho rwose ari igihombo kuba bagihari kandi njye niko nabibonye kuva byabo nta na rimwe ntigeze mbona hari ikintu bimariye abantu cyakora iyo tubivuze ujya kubona ukabona bafashe umukecuru ubahaye za nzu zubakishije amatafari ya rukarakara guhera muri fondasiyo akaza akababwira ko ngo ahumeka kubera ngo nta n'ikindi atekereza ngo niyo kwakiriye iwe ngo ni Kagame ubu kwakiriye ibyo rero ntago bihindura umutuku kuba umweru ntacyo bihindura ku muntu wabikurikiye ubizi neza ko iyo miryango rwose ari ibintu biraho byo gufata amatwi abacitse ku icumu kugira ngo bajye bahora babyinira FPR njye najya nibwirira abacitse ku icumu bo mu bwoko bw'abatutsi kuko twasanze abanyarwanda bose babaga mu Rwanda bose bararicitseho abataracitseho baracyaririho ntibararicikaho ariko bose barisogoseho nagira ngo nibwirira abo mu bwoko bw'abatutsi ngo muvinyuma iyo baringa muvinyuma iyo baringa muyireke Yesu niwe wavuze ngo mureke abapfu bahamba abapfu babo
muvi nyuma iyo baringa muyireke ijye guhamba abo bapfu kuko nibikunda mwebwe nta kintu mfana nayo uzi kuba ari ku muntu mwavaga indimwe cyangwa yari umubyeyi wawe akitaba imana hakaza abantu bakurusha impuhwe kuri we ngo bafite agahinda ngo batewe agahinda nuko ngo uwo muntu wawe yapfuye ariko ntibababajwe nuko gusize uri impfuye ntago bababajwe nuko agusize ntawe mu kivuka noya bababajwe nuko yapfuye ariko nta nubwo bababaje njye ndebye mbona bishimira ahubwo ibyo bapfuye bishimira ko abantu bapfuye bakababazwa nuko batashize numva ariko nabivuga nicyo narangirizaho bababazwa nuko bishimira ko abo bapfuye bakababazwa nuko batashize ubwo nyine abumva bumve kuvuga ngo uri aho ngaho ngo hari icyo ngo icyuma ari FPL nuko ikugira umutako ikagushyira imbere ikaguhindura ikiraro aho ikeneye kwambuka ikaguteranya n'abahutu mwari muturanya aho ikeneye aho ikeneye izo mvururu nta kindi kintu mupfana na FPL ngenzi ko ntacyo dupfana ukibeshya ko hari icyo apfana nayo rwose ntacyo narenza amahirwe masa urakoze ze cyane mwemayire ukibica ko ari cyapfana na FPL ibyo nakazike naba ngabatubwira nibyo nabwira gasagaga mubwira nti dore jo bundi ari umunyamakuru rwose abantu bakubaha none ubivuyemo ugiye kujya ku mugaragaro ugiye mu mashyaka cyangwa mu muribuka rero ikiruta nuko ugiye nyine kwiterereza abantu ikiruta nuko waca mu nzira y'ukuri ukitandukanya na FPL ariko ndabona nta atarabyumvise kukurikije maguhuye n'amanama yakoreye muri za ambasade kandi byose turabafite dukurikije ukuntu ambasaderi yatinye guhamagara udamu bita Matibore bakamutumaho Sagaga harimo correspondence igaragara dufite umubare w'amanama dushatse twamwibutsa niba yarabyibagiwe yakoreye muri ambasade ayakorana na ambasaderi na premier conseil ibyo byose turabifite record zose turazifite n'ibyo bamutumaga uburyo rero FPL bigenza irabafata kuriya ikabakoresha ariko barangiza bakaririra mu myotsi nyuma rya mukuru twaramubwiye tumugira inama tumubwira ko akwiriye kwitandukanya n'abari abantu ariko reba ukuntu barimo kumugenza iyi ni inshuro igeze kuri gatatu bamukubita bamutera ishoti ubwa mbere urabyibuka ko bamuhamagaje mu rukiko yagiye kwitabaza ambasaderi akamuhakanira akamusuzugura yajya kumureba mu biro kandi ubundi yari asanzwe yinjira atanakomanze akamubaza niba yatserandeva ubwa kabiri ajya kwitaba mu rukiko aherekejwe na Victor Safari wenyine umwe rukumbi abandi bose komite yose nta n'umwe yewe niyo ambasade yamushukaga icya gatatu ni iki cy'ejo bundi cy'uko yagiye azi ko ari butorwe yewe ni na bine cya kane ni uko yagiye muri FPL azi ko ngo azatorerwa umwanya w'abari n'abategarugori muri FPL bagerayo bakamukubitira areba inzega agataha yimwiza imoso ibyo byose ni ibinyoma FPL birimo kubeshya abantu nyamara akarenga akabiziza bagenzi batagize ikintu bapfa na kimwe akabibangira ngo banga FPL ngo banga umuryango maze iyo miryango yabo wagira ngo umuryango se umuryango uri kugushukashuka ngo ugirire nabi bene wanyu ni muryango nyabaki ubwo rero ndasagaga tumuburiye hakiri kare abona ashatse yahinduka cyangwa ashaka kwikomereza muri linye ye na ambasaderi ariko bari aba ambasaderi baba babashuka bo wabahembwa mwebwe mukaza guhemukira bagenzi banyu bene wanyu ijambo ni rya Bwana Tarcisse mwakoze Bwana Jean Paul icyo ndabivugaho njyewe ni uko abantu bose bakorana na FPL bameze nka wa mugore ujya gushaka umugabo amaze kunaniranwa n'abagore bageze kuri bane cyangwa batanu ugasanga wa ugiye uri uwa gatandatu nturebe ba bandi bananiranwe nawe urebe impamvu byabaye si uwo mugore wenyine n'umugabo nawe hari n'umugabo nawe ushaka abagore agasanga nk'umugore nawe ananiranwe n'abagabo benshi ibyo byose ni kimwe ubwo rero akaba yibwira ko we hari icyo aba arushije abandi n'abakorana na FPL niko bakora
nkeka ko bagombye kubajyana bakura isomo ku bagiye babanziriza bakareba ko abantu bakoranye na FBR bose nta kintu bagezeho kandi bagiye basohoka nabi ko nta byiza bazayikorera tujya bayababanjije bagiye bafite. Ikindi navuga nuko ntayibuka imyaka imaze cyane cyane nk'iyo mu Bubiligi kuko ari yashinzwe bwa mbere akazi kayo ntabwo ari ako kurengera abacitse ku icumu ahubwo akazi kayo kagiye kaba ako guhigisha icumu abaricitse kuko iyo ubona abantu bose bagiye barengana abitwa abacikacumu bagiye barengana kandi ntibavugire no kugeza kuri iyi saha hakaba hari nk'abari guhohoterwa tuvuge nka Karasira tuvuge Damage n'abandi umuntu atanze amarisi ni maremare bakaba nta kintu babavugira wa mugani nk'uko babigivugira bati umuryango wacu ni umuryango wita ku bapfu nibyo koko kuko ntabwo bita ku bazima kuko iyo babitaga ku bazima ntabwo bagombye kuba bagishakisha ko umunyarwanda yicwa muri kino gihe mu gihe bagombye kuba turi kurira ko n'abapfuye bagiye ntabwo bagombye kwifuza ko hari abandi banyarwanda bagombye ariko ubona ko ibikorwa byabo mu byo babakoresha ni uguhiga abandi banyarwanda ayo mafaranga baba barabashyize mu mwanya bagomba kuyashakamo nta kindi akoreshwa nayo kubuza abandi umutekano nayo kuhohotera ubuzima bwa bagenzi babo. Rero mwemere niwe ukunda kubivuga ngo agahuga ahambiriye inkuru bijyana mu nkono ubwo nabo nibakomeze nyine buriya abakorana na FPR nta kindi nkuko twagiye tubibona ko abikoresha akenshi bakoresha n'abandi kubahekura kandi birangira n'ubundi bakurikije ababo abo rero turi kuburira abe bari kubyumva kandi abababanjije babera urugero bamenye ko nta kindi cyiza bategereje mu byo bari gukora ko igihembo cyabo igihembo cya Satani ni urupfu nta kindi FPR ni kwihemba. Ikindi kigaragara ni uko aho bigereye ahangaha FPR aho ugeze mu marembera nta kindi gisubizo ufite igisubizo ufite ubu ngubu ngo ni icyo kwica gusa no gutera ubwoba nta gisubizo ufite cyo gukemura ibibazo ntibumve rero ko icyo gisubizo cyo gutera ubwoba no kwica abantu ari cyo wumva bafitemo amaronko bakaba bumva ko iyo myanya bari kujyaho ari yo kizabazanira kandi ahubwo bari kubona ko FPR irimo kugenda igana kurangira ngo rero niba badashaka kurangirana nayo bagombye gupandura iyo modoka idafite fure niba badashaka kumanuka muri rya korosi ry'umusambira agapfa kaburiwe n'impombo yo tubabwira barabyumva kandi nabo ikindi yaravuze ngo mbwira we murakoze murakoze cyane turagushimiye. Abo tuba twavuze hano ni kugira ngo bikosore ni kugira ngo bareke guca ruhinga nyuma bajye kugambanira bene wabo ntabwo ari urundi rwango ni urukundo kuko tutabakunda ntitwanabavuga nta n'impamvu yo kubataho umwanya munini. Ubwo rero buri munyarwanda wese muri uru rugamba turamukeneye icyo twifuza ni uko abantu bareka kumvira FPR yica nyishe Kizito yica n'abandi benshi cyane. Ndizera ko Brigitte Safari yatwumvise akaba azahinduka Sagaga nawe yatwumvise akaba azahinduka Karongozi we simbizi Karongozi sinzi ko azahinduka Karongozi kuva kera amaze igihe kinini cyane akora amakosa menshi kubera kwiguragura nyine kuva kera yabayeho yiguragura kubera ayo mateka ya papa we twavuze haruguru nyamara icyaha ni gatozi ubundi ntabwo yakagombye kugira ipfunwe rya papa we ibyo yakoze yakagombye kwasima responsabilite ze n'ibyo akora aho kugira ngo ukomeze kugira ipfunwe ryo kurenganya abanyarwanda mu gihe abashaka kwiguragura kuri FPR. FPR si papa wawe nta kizakumarira izagutererana nimara kumenya ko abantu babimenye ntacyo ukiri cyo. Ubwo rero dukomeze tugire ibihe byiza.